bare abakozi b'imana papi creva na dolcas tore baramya tukaryoherwa mba numva ngiye nko kugera mu ijuru ako kanya ijwi ry'imana nshitezimana riratungisha riguhindura ubukire muri konti arimwe ubusa rikakuzuza ibyiringi ukajya ugira ngo we ntutuye mu gihugu kirimo imiyaga n'ibibazo kuba umwizerwa mu bwami bw'imana si ugufata ibintu wahawe ukabibika neza nabwo imana yifuza ko ngo bikubere amabanga bikuryohere bigarukira aho ngaho ahubwo hallehuya iyo tuvuga ngo guhishura ubwami bw'imana ni uko ubwami bw'imana burahari ariko buhishwe amaso ya benshi hallehuya ariko abari muri kirisito y'esu barabuhishurirwa rwose hanyuma bamara kubihishurirwa bagahabwa inshingano zo kubuhishura zo kubugaragaza kugira ngo n'abatazi ko buhari babubone hallehuya nabwo imana yifuza kukwishyurira ngo bikubere amabanga bikuryohere bigarukire aho ngaho ahubwo iyo uhita asayinimenti cyangwa umukoro wo kuzura kubaho kw'imana kuzura imbaraga z'imana kugira ngo ubwami bw'imana nyine n'abandi bantu babuhishurirwe bagire uwo mugisha wo kubuhishyurirwa hareruruya abari muri kirisito y'esu samabanga ubwami bw'imana ntibuhishwe rwose barabyemerewe turareba muri mata ya cumi na gatatu murongo wa cumi na rimwe hanyuma turaza kureba no kuri mirongo ine na kane mata cumi na gatatu umurongo cumi na rimwe haravuga ngo arabasubiza ati mwebweho abantu be barimo kumubaza murabizi yesu yakunda kwigishiriza mu migani amaze guca imigani y'itaranto n'ibindi bitandukanye hanyuma be barongera baramubaza ngo arabasubiza iki cyari igisubizo cya yesu ngo arabasubiza ati mwebweho mwahawe kumenya ibyo twita misitiri cyangwa ubwiru ibimeze nk'amabanga yimbitse mwebweho abankurikira haleruruya badasoma bibiriya batagira ngo ibyo byanditsemo nibyo kongeramo kugira ngo tubyumve mwebweho mwahawe kumenya ubwiru bw'ubwami bwo mu ijoro ariko bo ntibabihawe abataratangira gukurikira yesu biracyafunze niyo mpamvu turimo tuvuga kuri viringa cyangwa se guhishura ubwami bw'imana twebwe abari muri kirisito Yesu twahawe kumenya amabanga y'ubwami bw'imana haliluya imana izagenda ikwihishurira uko ugira umutima w'inyota wo kwegera intebe y'imana kugeza igihe uzatangarira hareruya ubu bwami ni bugari kandi ubu bwami buraryoshye kandi ubu bwami bufite ibintu biryoshye bugenda butwereka uko turushaho kwegera intebe y'imana hareruya no kubanza kukumenyesha mbisubiramo kukubwira ko nawe ari umugabane wawe niba mu wakurikira kirisitu burya kumva ijwi ry'imana umugabane wawe burya kugira amayerekwayi y'izo mu mwuka n'iz'ijuru ni umugabane wawe burya kumenya imana yakuremeye ukabimenya muri detaye ni umugabane wawe utarinze kubaza undi muntu hareruya ngo arababwira ati mwebweho mwarabihawe kubimenya kumenya ubwira ubw'ubwami bwo mu ijoro ariko bo ntibabihawe n'iyo usoma bibiriya kumva ibintu bimwe ntuzumva reka nkubwire ko igihe kizagera ukabyumva hareruya ntabwo ntibigikinzwe ntibigikingiranywe ntibigifunzwe ku bakurikira kirisito bose icyo akora kumenya kurakura bitewe n'uburyo tugenda twitangira gushaka uko kumenya imana ishimwe cyane hanyuma ku murongo wa mirongo ine na kane hakatubwira ngo hatwereka agaciro k'ubu bwami turimo tuvuga haliluja hakatwereka valiyu uburyo uburyo ari ubw'igitangaza uburyo bufite agaciro ntagereranywa reka nkubwire ko niba hariho ikintu kikuryoheye kuburuta ni uko hari ikindi kintu utari wahishurirwa umunsi wagiye ishuriwe ibintu byose bizatakaza ava bizatakaza agaciro ibyongereza birangishe mpande we banzagira ngo mu minsi mpigezabumba bwiza byongereza mirongo ine na kane ubwami bwo mu ijoro bugereranywa n’izahabu. hareruya zahishwe mu murima umuntu azigwaho arazitwikira aragenda umunezero umutera kugura cyangwa se kugurisha ibyo yaratunze byose ngo abone kugura uwo murima igituma turimo kwiga izi nyigisho ni uko abana b'imana benshi ubwo abana ibw'imana butari ababera uku nguko ntabwo buriya nk'izahabu baguyeho twese turamutse iwacu tuguye ku izahabu cyangwa diyama mu kibanza cyawe cyangwa ahantu watishije abanyamujyi ariko niba mbizi namwe murabizi kwatisha umurima ari nk'ahantu watishije umurima hanyuma wahinga ukagwa ku izahabu baramutse bakubwiye n'ubwo uwo murima ari mugufi ari mutoya ufite ubuso butoya ariko wagenda ukabihisha nyirumurima umurima ukamubaza ngo nangahe yakubwira ati ni miliyoni eshatu ukavuga ati nashaka nshya makumyabiri kuko hari ibintu by'agaciro wasanzemo ukagenda ukagurisha inzu ukagurisha ibindi kuko hari izahabu izabifite igiciro kiruta ibyo wari utunze byose upfa uko ubwami bw'imana bugereramo hareruruya niba mubona tubugendamo buke buke mukabona birasa n'ibintu by'ubuswa mukabona birasa n'ibintu by'ubucucu n'abantu badafite ikindi kintu mbese ngo twabuze ukundi tugira mumenye ko iyo atari yo shusho bikaduha imana icyubahiro hareruya umunsi w'ubugami bwahishuwe muri wowe iyi shusho izaba nyakuri ngo ubwami bw'imana bugeranywa ni izahabu kandi ubwo nabwo bavuze mu mvugo y'abantu kubera ko ibintu bifite agaciro kuri twebwe ni zahabu ni diyamanandi mabuye tutazi ni amafaranga ni ibyo ngibyo hareruya nagirango ngo mbabwire ko nitugera mu ijoro tuzabona ubundi bwiza butara aya mabuye yo ku isi mwana ishimwe cyane uko duterana rero uko twiga ijambo ry'imana nicyo tuba twifuza tuba tugira ngo wabere abahishurirwe ubu bwami n'agaciro kabwo birekereho kuba ibintu biri cipu birekereho kuba ibintu utora ku kanya gacitse ku icumi ntabwo wigira imbere wegereye imana hanyuma ibiguhe uryoherwe n'urugendo haliluya kandi nturyoherwe n'urugendo gusa ahubwo ubu umwana bugaragarire muri wowe kugira ngo abatazi iby'ubu bwami nabo babimenye haliluya haliluya aruka cumi na karindwi makumyabiri makumyabiri na rimwe ngo abafarisayi baramubaza bati ubwami bw'imana buzaza ryari arabasubiza ati ubwami bw'imana ntibuzaza ku mugaragaro kandi ntibazavuga bati dore ngubu cyangwa bati nguburiya kuko ubwami bw'imana buri hagati muri mwe niki cyatumaga buba hagati muri bo nuko yesu yari yarahageze hareruya niba ufite isura wavuga ngo dore butuye hariya ngo dore buba hariya ariko ubu bwami bw'imana bujya bugaragarira mu muntu utuwemo n'imana hareruya kuko yesu yari ahari. aravuga ngo ntibaze ngo buri hariya cyangwa buri ariko nyamara buri hagati muri mwe bwe kuko mpare reka mbabwire abere abimana uyu munsi twitwa intumwa mu mukimbo cya kirisitu hareruya intumwa mu kigo cya kirisita ni nk'ambasaderi ni ukuvuga ngo iyo ambasaderi agiye kuduhagarara mu gihugu runaka agenda ari intumwa ya perezida agenda ari intumwa y'iki gihugu na leta zacyo ntashobora kunyuranya ntashobora kujya munsi y'ibyo bemera n'ibyo babasha ubushobozi afite buba bumeze nk'ubushobozi bw'igihugu hanyuma biririka tubwira ngo twebwe abera ngo turi intumwa mu cyimbo cya kirisita hareruya mureke twegereye imana kugeza ibi bintu biba manifeste bigaragara mu buzima bwacu bitakiriye amagambo n'inyuguti kade wimana icyubahiro hareruya muti mpongera binyotewe kandi ndahamya ko ugenda ubinyoterwa imana ishimwe cyane hareruya kuko Yesu yari ahari ubwami bw'imana bwari bwarahageze none uyu munsi ni wowe nanjye afite turi intumwa mu cyimbo cya kirisitu hareruya dukwiye rero kwita kuri ubu buzima imana yashyize imbere muri twebwe ni ukuvuga ngo ubwami bw'imana buri imbere muri nge ubwami bw'imana buri imbere muri wowe usabwa kuba igisonga cya kiza e gudu sitewodi bari ko bavuga igisonga cyiza igisonga ni umuntu ufite ibintu yaragijwe n'undi muntu ni ukuvuga ngo mu rugendo rwacu mu minsi dufite hano ku isi nyuma y'uko ubwami bw'imana buje bugatura muri ngewe wa munsi wizeraga kirisita urasabwa kuba igisonga cyiza cy'ubwo butunzi butagira akagero bubikiwe muri wowe ntubirangarane ntubipfushe ubusa ntureke kubikorera ngo byagukire muri wowe haliluja nitugera imbere y'intebe y'imana ibintu imana izatubaza tuzatangara rimwe tuzabazwa ibyiza byose impano zose ubushobozi ubwenge bwose ikintu cyose kiza imana yashyize muri wowe tuzabazwa niba cyarakoreshejwe hareruruya kuba umwizerwa mu bwami bw'imana si ugufata ibintu wahawe ukabibika neza ni uku bigwiza muranyu mbashiti z'imana hareruruya iyo biba ari ukubibika neza wa muntu uhawe itarandi imwe nawe aba yarahembwe kuko itarandi niyo muranyu mfashiti z'imana itarantu ntiyahombye imwe ntiyahombye yarayigaroye ayihereza shebuje aramugatse ntayenzi ko uri umunyabwaga ikibazo cya mbere cyari ukutamenya iwamutumye Imiruho myinshi n'impamaro myinshi dufite muri uru rugendo ni ukutamenya iyi mana yacu uramutse umenya ko ari urukundo uramutse umenya ko atari yo soko y'ibibazo bikuriho uramutse umenya ko burya nayo ibikuramburiye amaboko ngo umwana wanje hungira hano nkwereke uko barwana warushaho kumwiha utizigama rero mu bwami bw'imana kuba umwizerwa si ukurinda kimwe twahawe ni ukukigwiza niukukimulitipuriya mur anyu bashitiz'imana utazaavuga uti nge nari nze agakiza kanjye rero nzigererayo amahoro mu gakeza kawe harimo agakiza k'umuryango wawe harimo agakeza ko muri generasiyo y'abantu b'igihe cyawe harimo agakiza kabo mwiganye harimo agakeza ko mwakuranye mu cyaro bukeya abasiguza mu mujyi harimo agakeza ko mwaturanya mu mujyi hari harimo agakiza k’abantu bose mwamenyanye imana ntiyazanye ubutunzi bwari ngo ibishyire muri wowe ku bw'umuntu umwe hari harimo ibihumbi by'abantu bizabohoka hareruya ni harimo ibyo gusa hari harimo kurangiza igisekuru kitubaho imana reka tubahe imana icyubahiro hareruye hari ibyo bifatika abantu bagakiza tukababona ariko hari izindi orudure twetaburisa mu isi y'umwuka tukavuga ngo kuva maze gukizwa ngasobanukirwa inyuma yanjye n'abazakurikiraho nta bigirwamana bizahabwa intebe nta mirimo ya satani izakora kubaho kw'imana n'imigambi y'imana bizuzuzwa muri uyu muryango hareruye nta muvumo nta tegeko ribi ryashyizwe ku buzima bwabana igihe kirekire rizakomeza gukora niyo mpamvu satana tubuza kwigira imbere mu mwami kugira ngo tudakora ibyo byose Imana ishimwe hareruya ukwiye kwitaraho ku buzima bw'imana buri muri wowe ukaba igisonga cyiza ukabirindana ifuhe ukabikorerana umwete kugira ngo bigwire hareruya ikindi nakwibutsa ni uko wahawe byinshi azabazwa byinshi cumi na mirongo ine n'umunani hareruya muraza kuhasoma igice cya nyuma nicyo kihavuga uwahawe byinshi azabazwa byinshi ubutunzi bw'imana bwose bugera mu matwi yawe utunzi bw'imana bwose bugera mu mutima wanjye kugendererwa n'imana kose kwaciye mu buzima bwanjye hari icyo kwagomba gusiga gukoze kandi kikagwira kandi kikaguka simba ipfusha ubusa niba mwibuka ubushize twavuze ku mwami salomo imana yari ifite agahindura aravuga ngo salomo yahindukira imana ngo kandi ngo imana ngo yaramweretse ngo aka kabiri tekereza kugira inka nk’izo salomo yagize imana ikamuvugisha ikamwereka hanyuma ngo ibyo byose akabipfusha ubusa niyo mpamvu biri tubwira ngo aba abantu baba bahawe byinshi abumvise byinshi bazabazwa byinshi umupapa rero ahita avuga ngo ubwo niba ariko wavuze mutima ubwo nawe uri muri iryo tsinda haliluya umupapa ahita avuga ati eee niba ari ibyo rero ngiye kujyanga abanye ibyo numve hanyuma abanyabwenge tukavuga ngo turashaka byinshi ubitumenyeshe mwa biduhindure natwe tubihinduze abandi haleluya tekereza <tipos> kuang akumva ijwi ry'imana kugira ngo utazabazwa bye ijwi ry'imana z'imana riratungisha riguhindura ubukire muri konte yarimwe ubusa rigakuzuza ibyiringirukaga ugira ngo we ntutuye mu gihugu kirimo imiyaga n'ibibazo ukitesha ukitesha ubwo buntu ubwo ibintu dushyira hejuru y'imiyaga y'ibiryo bwose ubwo ibintu butuma ariko mpana we tumera nk'abadatuye ku isi ubwo ibintu ukabwitesha irakabuduha turakabuhobera turakegera iyo ntebe ngo tubuhabwe hareruya hareruya benshi uko turi hano twasogongeye kukugira neza kw'imana ibinari bimaze kuvuga ngo abahawe byinshi bazabazwa byinshi hariho n'abatarabihawe ngo babifate ariko byaciye imbere yabo hanyuma banga kubifata murange bashiteze imana hari abataragize umugisha wo gusogongera ku neza y'imana nyamara kugendererwa kwari kwabegerejwe Mose ahura n'imana mu gihuru cyangwa umuriro habamo agace keza kavuga ngo Mose yaratambutse abona igihuru kiranga umuriro ngo ni ikizima hanyuma ngo asubizwa aragaruka muri make ajya ku ngo abirebe neza hari abantu benshi kugira neza kw'imana ibicaniro by'imana umurimo w'imana gukora kwimana babyegerejwe ariko ntibasubire inyuma ngo barebe barabikerensa ntibabiha agaciro kugira neza gutambuka imbere yabo abo rero nabo baba bameze nk'abandi bahawe kuko byaraje birabegera banga kubisingira banga kubyumva ubukubwiriza ubutumwa bugakwira hirya no hino ku isi ni urubanza ku bantu mwarimu bizwi ni urubanza ku bantu kuko umuntu ntabwo aza ngo sinamenye yarumvise ntiyabiha agaciro imana itugirira ubuntu hareruye yesu yigeze ugeze kuvuga kuri yose sareba mu magambo yenda gusa nk'ayo nkawe ikaba ati ineza yarabegereye gukora Imana ko yarabegereye ariko ntimwakwita ku gihe cya cyo kugendererwa matara makumyabiri na gatatu mirongo itatu na karindwi Imana ujye tumenyesha igihe cyacu cyo kugendererwa kitadusiga turangaye kitadusiga nk'aho ntacyabaye hareruye amahirwe yo muri uru rugendo rw'umwana ntabwo asa hajya hagaruka andi hakagaruka andi ariko nasanze adasa matem makumyabiri na gatatu mirongo itatu na karindwi Yerusalemu Yerusalemu wica abahanuzi ugatera amabuye abagutumweho ni kangahe nshaka kubundikira abana bawe nkuko inkoko ibundikira imishwi yayo mu mababa yayo ntimuhundire ndagira ngo wumve ko ari agace k'inyuma tekereza Yerusalemu wica abahanuzi ugatera amabuye bagutumweho ariko ni kangahe nashatse kukubundikira kugutwikira ngo ube andami ube munsi yanjye ube munsi y'ubuyobozi bwanjye ugengwe nange ni kangahe nashatse kuguporoteja kuko murabizi nk'uko irinda abana ba ikabarinda ikabatwikira kugira ngo ibindi bikoko bitabatwara ngo ariko ngo ni kangahe nashatse kugukorera ibyo ngo ariko ntimwo nkundire uzi ko abantu bajya bananira imana imana ishobora byose ariko ikiremwa gitangaje cyitwa umuntu gifite kwigenga muri cyo gifite amahitamo haliluya haliluya ngo ntimwo nashatse kubabundikira ngo ariko ntimwa abizera benshi cyangwa abizera bamwe niko kuvuga benshi bajya banga kuba munsi munsi y'imana munsi y'ubutware bw'imana munsi y'ubuyobozi bw'imana babitewe n'iki no kwifuza gukipinga indepandanse yabo kwigenga kwabo muri anyu mfashiti z'imana akumva kuba munsi y'ubwo butware hari umudendezo we ari butakaze akumva aracyashaka kwigenga n'ubwo yavuze ngo baci ibumoso ariko nge ndacyashaka guca iburyo agatakaza rero igihe cye cyo kugendererwa imana itugirire neza haliluya cyangwa se umuntu agahera hagati akanga kuba anda munsi y'ubuyobozi bw'imana kuko ashaka gukipinga indepanda se ye n'umudendezo we akumvara ashaka kugumana umudendezo no gukurikira yesi icyarimwe ntagerwaho mbabwire ko ibyo bintu bitabaho hareruruya yesu hejuru yo kuba umukiza udukize urupfu rw'iteka ni umwami umwami arategeka umwami araganza samutimeze umwami nta ntago bamuvuguruza hareruruya mubwami ntago hakora demokarasi ijwi rya benshi reka reka ubwami haba ubwami akadomo reka duhe imana ikiwe hareruya ariko ntuzahombera muri ubu bwami ni mwiza gusa hareruya ntibishoboka rero kugumana umudendezo no gukurikira yesi icyarimwe umuntu ahitamo ndakwifuriza gukurikira yesu hareruya umudendezo uzakugarukira uryohewe kandi uzakugarukira ibintu bizakubataga bitagifite imbaraga zo kukubata warabatutse fite umudendezo wo gukurikira imana zoyifuzaga gukora mu mwami ubikora bigakunda ukabibasha haleluya ubu twavuze kuri gideoni gideoni ndetse twavuze no ku mwami sawuri impamvu ari ngombwa ko aho ni uko hari abantu bari bafite intege nkeya ariko bakoreshejwe n'imana mu gihe cyabo agace kamwe kuri sawuri ariko gideoni yakoreshejwe n'imana mu buryo butangaje nk'uko turimo kuvuga guhishura ubwami bw'imana guhishura ubwami bw'imana si ikindi ni kubaho kw'imana ko kuba ku muntu hanyuma imirimo y'imana igakoreka kuri uwo muntu n'iruhande rwe muranyu bashitize imana ngiye ndeboni ndamukunda kuko ni urugero rwiza rw'ubuzima bwa benshi muri twebwe umuntu ufite ubwoba umuntu wumva atabishobora umuntu wumva nta cyamuvamo ariko imana ikamwambara niba ariko navuga ngiye ndeboni agakora ibintu by'ubutwari bitangaje reka mbibutse ko itsi noti abawuti asi ngo biba ari ibyo dushoboye n'ibyo tubashije ahubwo ni ukwemera imana ikatwambara ikadukoresha iby'ubutwari haliluja niko na sawuri kuri sawuri tubona ubuntu bw'imana butangaje tekereje umwami sawuri ko n'igihe cye cyo kuva ku ngoma cyari cyarageze ndetse ari mu migambi mibi yo guhu yo guhiga dawidi ngwamugirire nabi ariko twabonye uburyo umwuka w'imana wamuzagaho sawura agahanura sawura agahindukuna umuntu ku bwo w'imana gusa mwana ishimwe haliluya uko kuntu rero byakorwa ku buzima bwabo ndagira ngo tubizane mu buzima bwacu uyu munsi bimeze nka garavuzi cyangwa ga ga murayizi ayo ni ndabaganga bambara muri korona twarazambaye cyane ziriya nyine hari n'izindi tuyatwambara turimo koga aleluya ni ukuvuga ngo ga cyangwa kwa muganga barimo kubaga iyo barimo kubaga no gukora kwa muganga ibara bambaye rya ga n'ibara ry'ubururu n'ibara ry'umuhondo ryo tubona tukabona ga ariyo yahuye yagize kontakite n'uwo barimo babaga cyangwa n'uwo barimo bavura ariko mu by'ukuri ntabwo twavuga ngo ga ifite imbaraga zo kubaga

nk'uko ga itagira imbaraga cyangwa garavuze zitagira imbaraga niko we nanjye nta mbaraga dufite ariko ujya muri twebwe niwo ukora byose iyo twamwemere icyo dusabwa gukora ni uguhuza ubuzima bwacu n'imigendere ye ni uguhuza ubuzima bwacu no kumwumvira ni ukugana aho tuganisha yavuga ngo iki cyiza kigira umumaro ukagisingira yavuga ati iki ni kibi kirakereza ukagisezera hariluya ntushobora kuvuga ko hari ikintu cyari cyanyanditse mu buzima bwa gde yarakira umunyabwoba imbaraga z'umubiri yari afite yari agifite ariko yatsinze aba midiyani barahunga isi irahere igira ituze mu gihe cye cyose reka duhe imana icyo wanyemerera ukemera kumera nk'iyo garavuzi imbaraga z'imana zigakora mutwe isi tuzu umwijima abacu barananiwe natwe mu rusengero abera benshi barananiwe ntibaryohewe n'ubwami bw'imana ntitwenjoyingi ibyo twafatiwe muri kirisito Yesu wakwemera ukamenya ko imana ikeneye abo bantu bameze nka garavuzi benshi cyane ika twambara igakorera muri twebwe hareruye hareruye muri ubu bwambi bw'imana kuva muri generasiyo zimwe kujya mu zindi umugambi w'imana uhora ari ukwifuriza kwifuza kwihishurira abantu kugira ngo abantu bamenye imana kugira ngo abantu bayimenye kuva mu busitani bwa Imana yarazaga ikabasura bakaganira bamaze gucumura uwo mwanya imana yitucura umugambi mwiza wo gutekereza uburyo umuntu yacungurwa mu rubyaro rwose imana yashakaga umuntu yacamo kugira ngo yereke ubwoko abantu bamaze gucumura ibyaha bigwiriye ni uko niko bantu babonekaga uko niko ba seti bazaga uko niko ba enoki babonekaga muri generasiyo zose imana ihora ishaka abantu yacamo kugira ngo yihishurire abantu kuko urukundo rwayo hareruya n'uyu munsi mu gihe cyacu rero ntabwo byahindutse ni wowe ntange imana ifite ese wakwemerera imana ukayibwira ngo ndi hano umwana kugira ngo ubwami bwawe wishyurwe buciye muri ngewe ndihano umwami kugira ngo perezance yawe kubaho kwawe kube kwishi ku buzima bwanjye maze isi icuza umwijima tuyimurikemo isi icuza umwijima tuyibere igisubizo hareru ya ikaba ku magambo ya yesu gatoya kugira ngo wumve neza ko yesu atatubeshye hari ibintu dusoma muri biri ukajya wumva bimeze nk'ibirimo gukabya ariko ikintu kidashoboka ntabwo yesu yari kukituvugaho muri anyu z’Imana. kuba tutagihagazemo uyu munsi kitagaragara ni uku kubaho iyi purezansi itaratugwiramo ngo maze twirebere haliluja yesu ntiyatubeshye avuga ko igihe cye abami n'abahanuzi bakifuje ariko ntibakibona rukwica imbere makumyabiri na kane ngo kandi ndababwira yuko abahanuzi benshi n'abami bifuje kureba ibyo mureba ntibabireba no kumva ibyo mwumva ntibabyumva hareruya dusubiye gatoya cyangwa nawe ugiye muri bibiliya yawe hagiye habaho ibintu bikomeye mu gihe cy'abahanuzi mu gihe cy'abami mu gihe cy'abamonsi ahantu imana ivugana n'abantu ahantu ahantu imana iboneka imisozi ikanyeganyega umuriro ugacumba muri bukigi ubwoko bwabwiye se bambwira ati tubwirire iyo manayo ukabyara igivuganira nawe iriya hanyuma uze utubwire kuko byari biteye ubwoba nuvuga ngo hari ukubaho kw imana kwinshi kwinshi guteye ubwoba gutuma abantu batabashisha kubisiporta hareruya muri buka bukabwabwiza twongeye kuvuga Mose yamanukaga yamanukaga ku musozi ni ukuvuga ngo hagiye habaho manifesitasiyo kwigaragaza ko umwana guteye ubwoba muri buka yesaya bareba mu ijoro akabona imana akabona igishura cyayo cyuzuye urusengero akabona ubwiza bw'imana agatangara ni ukuvuga ngo bahanuzi bagiye basogongezwa kumera nk'abasuye ijoro ariko yesi agiye kuvuga ngo ati igihe cyanjye igihe duhagazemo hareruya abami abahanuzi abababanzirije barakifuje kuko indi magushimangira aho ngaho ndagira ngo mubwire ko utazibwira na rimwe ko igihe duhagazemo aricyo cyagenewe gukonja no kubura kubaho kw'imana habe na gatoya iteka imana igenda ishobora kwiyishyurira ubwoko uko dushyira igihe cya nyuma hareruya ntabwo bigabanuka bigenda byiyongera kuko iyo biba bigabanuka yesu yari kubabwira ati ubu rero mwe mwe mwavutse mu gihe kigoye ntajwi jwi ry'imana muzongera kumva nta mbaraga z'imana muzabona mbese muragowe ni mwihangane ariko siko yavuze ababuze ati igihe duhagazemo abahanuzi abajyiye babona imana muri bwa buryo buteye ubwoba barakifuje bose ariko ntibakibona hareruya kandi ntiyatubeshye igihe yagiye gusubira mu ijoro akabwira abigishwabaye ngo icyabagirira umumaro nuko nagenda hari igihe umuntu ahura nk'ikibazo akavuga ati yaba yesu yari ari nk'iyerusare ahantu tubasha gutega intege ntaguza itikeye intege nkayibona nkagenda nkamusanga ariko we yaravuze ngo ibyo ni ibitekerezo byacu bitamurikiwe n'ijambo ry'imana we yaravuze ngo icyabagirira umumaro ni uko nagenda kubera iki kuko yari kubera ahantu hose nako yari kuba hamwe gusa n'ahandi yohereje ijambo rye nkaba ngaba mukuru w'abasirikari wari wasobanukiwe ko ijambo rye yarituma rikagenda rigakora n'ahandi yarituma ariko yari abizi neza ko mu gihe cyo gukora k'umwuka wera noneho kubaho kw’Imana kuzakwira mu isi yose umuntu akaba yibereye mu cyari runaka akavugana n'imana ye umuntu akaba ari mu mujyi hagati abantu bari bizi amahoni n'amamodoka binyuranamo ariko umuntu akamenyana n'imana ye umuntu akaba ari bizi asinya amasheke yandika ibitabo ajya mu ngendo arangura ariko akavugana n'imana ye imana ntiyabuze ntabwo twabaye bizi tuyiburira umwanya hareruya iyo bintu biza kuba bidahari ntabwo Yesu yari kubabwira ngo icyabagirira umumaro uko nagenda yohana cumi na gatandatu murongo wa karindwi ngo ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda kuko ni ntagenda umufasha atazaza aho muri ariko ni n'ingenda muzamuboherereza muzamufite imana kumwe n'ame muzamu imana mudasanga mu rusengero muzamufite imana mudasanga mu materaniro kuza hano ni byiza turiga turacyazanya turamya hamwe ariko nshobora kujya mu mwuka kandi mu rugo rwanjye ushobora kujya mu mwuka uri mu murima wawe ushobora kujya mu mwuka wagize urugendo ushobora kuvugana n'imana yawe ishobora kuguha ishuri rubwiro ubwayoimana we nta sente yavuze tore ko ziryoha nta ngoma zihari nta bapapikire vuba hari dore ko baramya tukaryoherwa ngemba n'umva ngiye nko kugera mu ijuru ako kanya nshuti z'imana ibyo byose bidahari umuntu n'imana ye duhagaze mu gihe cy'igitangaza gusa abera benshi ntibakeneye niyo mpamvu iyo bagiye gushaka imana babumva bagomba kuba bari kumwe n'umuntu hari umuntu ushobora kumara imyaka itanu mu gakiza atarasenga na rimwe wenyine iteka ashaka umuntu bajyana imana mana niyo na papa wawe cyangwa undi muntu ubana ntusaba umuntu w'interinete nta nkaswe data wo mu ijosi uzine n'imisatsi yo ku mutwe wawe uzi imiryamire yawe n'imivuki uzi ko wazina ibyo watari wamenya hareruruya mu misengeri yanjye imana yagingirira neza ikambwira ibintu bya kera ntazi mu buto bwanjye ntigeze naramenya ntari kubona n'umuntu ubimbwira imana imana ikubwira ibintu byapfiriye utari uhari wari utaranavuka ukeneye umuntu wo kujya ujyana nawe barinzi ku nkiki barinzi ku nkiki iminsi yo gusengana n'abandi ni myiza ariko si yo y'ingenzi si yo y'ingenzi hareruye reka nihuti ni iki gituma turimo kuvuga ibingibi no kugira ngo umwuka wera kuremera inyota mu mutima wawe nta kindi akuremera inyota mu mutima wawe yo kwifuza kubaho ku kubaho ku mu buzima bwawe kuko imana iriho imana irafatika imana iragutegereje hareruruya yesu ntiyatubeshye kandi atubwira ko adutumye nk'uko se yamutumye iki kintu kirakomeye iyo twohereje abantu baduhagararira samutime mu nama cyangwa ahandi hantu iyo ari nk'inama ikomeye ifata n'ibyemezo bikomeye hari ukuntu ugiramo akantu k'akangunonwa cyangwa kakakajya uvuga ati none natabivuga neza nkuko nari kubyivugira siko bimeze nata aroprezentinga compani yacu neza nkuko nkuko nabishaka gukumva karahari ariko yesu yaratinyutse hareruwa aravuga ngo mu gipimo kimwe nk'icyo se yamutumyeho njyewe ngo njyewe giciro njyewe mu maso y'imana haliluja ariko imana iratinyuka n'intege nke zanjye n'intege nke zawe ngo iragutumba nk'uko rero tumweye nsi nani ubwo ifite ubwoba ngo bizagenda bite ntabwo yaravuga uko nyegera ndamwuzuzamo ubushobozi ndamwuzuzamo kubaho kwanjye ndamuzuzamo imbaraga zanjye ndamuzuzamo gukiza ku mbambo nahura n'abantu bakire ndamwuzuzamo amahoro nahura n'abantu bayahabwe ndamwuzuzamo ijambo rizura nahura n'abantu bamenya imana imana iteye ubwoba ikakwizera ikanyizere haliluya yohana makumyabiri makumyabiri na rimwe makumyabiri na kabiri yesu nzagukunda wa mugabo we nongere ngo ukunde nongere mbyige byembe nye na mbigukundemo mbikundemo ibindi ntungutse na byo dufatanyije ubwo rugendo yohana makumyabiri makumyabiri rimwe kugeza kuri makumyabiri na kabiri ngo yose yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe uko data yantumye niko nanjye mbatumye mbibutse ko niyo hariho umugabo udasheshyawutabeshya utareshya uyu mugabo arimo utareshya ushobora guhura ngo atinya kukubwira ikintu abitinya pe abo ni abantu cyangwa ukaba uvugutereka ntihangane gatoya tubanze dukundane tumenyerane atazabona ko arimo kumushyiraho iteka noneho mbanze mwereke urukundo mbanze mbanze noneho nzabone kumubwira ko bidakwiriye ko yabaho muri buriya buzima ni urugero ariko yesu yesu abivuga nk'uko biri rero iyo aza kuba ibintu atari byo si baba yaratubwiye aba yaratubwiye ibindi hareruya ngo yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe uko data yantumye, niko nanjye mbatumye ngo amaze kuvuga atyo abahumekera watsi nimwakire umwuka wera ikibashoboza ngiki murabihawe muzakorera data nkuko namukoreye muzagenda nkuko yari yaranyohereje ni igipimo kimwe ni misho nimwe ni uburyo bumwe ni imbaraga zimwe yesu abivuga kubera hareruya yatubeshye kandi avuga ijambo rikomeye njya numva rikomeye muri bibiriya yose yohana cumi na kane cumi na kabiri abantu bamwe murahazi nyarumva ari inkomere kuruta ayandi magambo yose ariko nizeye ko nzajya gusaza nzaba ntakibasha kugenda nararebesheje amaso areruruya ngo ni ukuri ni ukuri akutekereza tekereza yose umunyakuri uburyo ashyiraho efasi uburyo ye yefasiizingi uburyo abisha akavuga ngo ni ukuri ni ukuri imana yanjye mwariretse tugashaka imana mwa leta tukava mu bunibwe si byo mwa tukava mu biturangaza tukagira baranse tugakora akazi tugashaka amafaranga ni ngombwa ariko tugashaka imana hanyuma iri jambo rikaba rizima ku buzima bwacu ngo ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora ndetse azakora n'iyiruta kuko njya kwa data reka dusubiremo bisi ibintu by'ibihimba ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko unyizera imirimo nkora nawe azayikora ndetse azakora n'iyiruta kuko njya kwa data muyani magambo niba mfite igihe gito n'imyaka itatu irenga aho dukeya hanyuma mwegamuze abamufite igihe kirekire niyo mpamvu tuzakora ibirenze ibyo yakoze hanyuma umuntu agasoma ijambo nk'iri muri bibiriya akamara icyumweru atagize umunsi numwe wo kwiyiriza agaterana rimwe agasimbuka amezi atatu yarumvise ijambo nk'iringiri akemera ibyaha bigakomeza bigakorera mu ngingo ze agakomeza agakererwa akamera nk'aho nta cyabaye tuzengurutswe n'umwijima ungana gutya tuzengurutswe n'intege nke zingana gutya umuntu akumva ijambo nk'iringiri ntirunde umurire muri bibiriya ngo avuga ati isaha yanjye n'amagambo y'imana umuntu agakomeza akabaho nk'aho nta cyabaye torero ry'imana mukabera adusange adukangurira atubuze amahoro adukure muri zone komfotable anyeganyeze ubuzima bwawe kugira ngo ibizimanagambire gukora n'ubuzima bwawe bisozwe mu minsi magana atatu mirongo itandatu n'itanu igize umwaka umuntu akaburamo n'utunsi ari two kwiherana n'imana ye kandi ugira akonje ukajya muri vakansi nanjye ndayigira nkajya muri vakansi aba bajya muri vakansi ni abafite amafaranga hari abandi bayihoramo kuko ntibarabona akazi nta kintu kiboka ipa nta bana babakurura amajipo nta minerivare y'abana babazwa ubwo wabona abajene tuzabona ku wa kabiri ukumva ibi byose ntufatireho ngo ushake imana kumva ubuzima bwa ba Yozefu njye mwumvabira kurundi kumva ubuzima bwa ba yozefu batabawe n'imana nta kimenyane ubwo hari uvuguti nta muntu uzi muri kigali akazi se nza akabona nta hantu byaca bavuze ko bavuze ko bavuze ko hanyuma se Yozefu yatabawe nande mu gihugu kitari iwabo abavandimwe baramwanze hanyuma uko ubuzima bwe bwagiye buzamuka bukazamuka bukazamuka kugeza igihe agiye muri pozisiyo iri posibure ku munyamahanga ni gute umunyamahanga yungiriza umwami w'igihugu ubundi wakeka ko azanakigambanira ariko imana imana haliluya imana igi inyuranye ibihe imana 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 igi tugeze ahantu tu tujuje kondisiyo zaho habe na mba tudafite amaboko y'abantu yadusunitse habe na mba kandi iyo uyakeneye irayahamagara haliluya ndagira ngo nk'uko ko imitima y'abantu bose iba mu kiganza cy'imana reka tumuha icyubahiro haliluya haliluya imana yageze kumbwira akantu keza nabwo ariko mpamvu ko ntazi ubwenge bwo kuyobora ibi bintu rwose ko n'umubano uzabibasha imana irambwira ati wowe emera ahantu hose uzagera ugakenera umuntu uzi ibintu runaka uzajya amuguha reka duhe imana icyuyuma yirohe ubu rero ushobora gukorera izo bintu urimo usohoza umugambi w'imana kugira ngo dukorere imana kuko irabizi ko dufite ubuswa mu bintu runaka ariko ifite abandi bantu yateguye ifite abantu yashyizemo ubwenge bw'imigenzereze n'imikorere hareruruya kandi bazazana umutima wose gusohoza imigambi y'imanaimana ibaha umugisha, abajene mufatire we mushaka imana byo uvuguta amateka y’uwacu, agomba kurangirira aha agomba kurangirira aha agomba kurangirira aha amateka y'iwacu yo kuba muri karitsiye umupapa umwe agapfa umusaza umwe agapfa undi agakurikira undi bikamera nkaho nta kintu kigeze kihaba nta mpinduka waramenye yesu igitangaza gikomeye ni ukumenya yesu Burya ryari itangiriro ry'impinduka n'utanibwa hareruya reka ndikira aho mwibuke ko icyo twifuza no kugira ngo imitima yacu igire inyota reka duharuguruke dusenge imitima yacu imana iyihe inyota ntitudamararire aho tugejeje gushima imana ni byiza ni ukuri hari ibintu byinshi byiza imana yakoze mu buzima bwacu ariko koresha akagahe gakoresha ibintu bibiri kwiyegurira imana kwemera kuba sabumitedi munsi y'ubuyobozi bw'imana n'agace ko mu mwuka kitwa gusenga bikoreshe bikoreshe uri mu gihe abantu batakwibuka porofita uwo mwanya ntawe guhamagara porofita nta hantu ukenewe porofita ntawu woherezwa koresha ako gahe ushake mu maso y'imari uti isi nkuzi sinzi nuko ubigenza nuko ubikora ariko iyo nsomye bibirya usanga hari amateka wubakanye n'abantu nagenda gushaka ubundi uti nshoboza gusaba umitinga ku buyobozi bwawe ushoboza kwemera kuba anda yuwa gavumenti nemere kuyoborwa nawe aho umutima wanjye ukiri robert ukiri rebeyance utakumvira ngo ukawera ndagusaba ngo uze ngonde ngondagonde mpindu umuntu ushobora kukuyoboka reka tumuzamurire amaboko hanyuma umuvugishe n'amagambo yawe ubwire ubwe mwibuke ko ari ubwacu twahawe kumenya ubwirirwobwa twahawe kumenya no kubitswa amabanga y'imana muri twebwe n'imana yifuza gucisha gukiza kwayo isi yuzuye imirongo n'imibabaro imana ikeneye abakozi imana ikeneye abantu abantu benshi batwajwe igitugu n'ubwami bwo mu ijima abantu bagiye bacirwaho iteka batanabizi imirimo ya satani yuzuye mu buzima bw'abantu barafashwa n'andi ntitudakomera twese ngo tugwize imbaraga turibohora gute ingoyi za satani turabohora bacugute ntitutagwize imbaraga turamenye ijwi ry'imana gute tutagize umwanya wo kurishaka turamenye icyerekezo cy'imana gute ahantu uzaba fudufuru kera imbuto nyinshi zihagije zigwiriye n'igihe uzaba uhagaze neza mu migambi y'imana cy'imana yakuremeye ahandi uzakora umusaruro wa mirongo itatu makumyabiri mirongo itandatu kuko tudafite icyo tugereranya nabyo tuzajya tubona umuntu yaragerageje ariko umusaruro w'ijana ku ijana uboneka umuntu ahagaze aho yagenewe kuba twamureba tukajya tugira ngo ni igitangaza n'umuntu ubuntu uko yagize umugisha wo gushinga ibirenge aho imana yera yamugeneye ko abishinga reka twisengere ndatamu izina rya yesu turifuza kuba abantu wakoresha wishyura ubwami bwawe si yuzuye umwijima bene wacu ntibakuzi ntabo dusengana benshi ntibakuzi abo tubana ntibakuzi kuko nta perezansi yawe yuzuye ngo imeneke isendere turagutunze uri muri twebwe cyagiye wa munsi twakizwaga ariko ntibirova forowinga ntibirameneka ngo bisendere inyuma

nk'uko wera ngwino dushoboze gusabumitinga ngwino dushoboze kwemera kuba munsi y'ubuyobozi bwawe kwemera kubundikirwa nka kwa kundi bavuze kuri Yerusalemu ngo banze kuba kubabundikira inshuro nyinshi turi nyagambura ducika amaboko yawe dushaka gukurikira imigambi yacu twumva ariyo myiza twumva ariyo yunguka tubona bisa nk'aho aribyo bifite inyungu ako kanya ariko uyu mugoroba tuje kubwira ngo ngo wisabumitse turakwemereye mwami kugira ngo tugenge turakwemereye mwami kugira ngo utuyobore tumeze tumenye ko ari wowe kiganza cy'imbaraga twebwe cyo dusabwa no kurambarara kuri wowe gusa ni ukwemerera aho tuyobora mwami tukahayoboka turakwemereye mwami ikintu cyose cyatubujije kugera aho hantu kidukize tugusabye imbabazi ku bwoko gushakana ubunebwe suko imbaraga zawe muri iyi sale suko imbaraga zawe hijwi ryacu ribasha kugera imbaraga zihagurutse umukobwa zihagurutse umugore n'umugabo n'umusore zikamukura mu bunebwe suko imbaraga mwami zituma tutaba imbata zinda Suka imbaraga mwami zituma amaso yacu akurwa bitagira umumaro biduherana bikadutindana Suka imbaraga zawe mu buzima bwacu utwigishe gusenga utwigishe gutindana nawe turagushimira ko we watangiye umurimo mwiza muri twebwe urakomeje ugambiriye kuwusohoza ugambiriye koko ko tuguhagarira nk'intumwa zawe zikora byose nk'uko wabigambiriye ndagushimira abahungu bawe n'abakobwa bawe watwemere kuba twumva nk'ibingibi ubu ni umugisha ndagushimira aba bana bawe uri bugende uhagurutsamo ingabo zo gukoresha mu bihe bya nyuma ingabo uzanyanyagiza muri iki gihugu ingabo uzanyanyagiza mu miryango hirya no hino no ku isi tugatwara umucyo wawe urakoze kurimo kudutegurira iby’icyubahiro gitangaje iby’icyubahiro cy'itorero ry'igihe cya nyuma natwe turakubwiye ngo turi hano mwana saba umugisha abana bawe bagize inzara n'inyota yo kuba nzu yawe ubaha umugisha turasengera abaheranwe basanzwe baterana natwe ariko bafite ibintu byaremereye ubuzima bwabo bakaba batabasha kubyigobotora ariko uyu munsi imbaraga zawe zibagobotore zibacira inzira ababuze amatike ubacira inzira ab'inyota yakamyemo ubagarure mu inyota abari mu guca mu bihe by'ubuzima bubatoteza ubarwanirire kandi ukomeze amaboko yabo ntibatoze kurwana kugeza igihe bazasohokanira ubutsinzi umugisha abana bawe bakoze imirimo itandukanye umugisha abatanga ubutunzi bwabo kugira ngo twicare tuguwe neza cyubahiro mwamenye icy'ingarukire ni mu izina rya wese udusenze amen